Shuti muteze amatwi radiyo Urumuri, ubu tugeze ku isaha ya 2:53 muri studio za radiyo Urumuri z'i Buruseli mu Rwanda, aho mwebwe muri imbere y'isaha umwageze 3:53 nyine. Muri Amerika muracyari ku manywa, muracyari 8:53. Mwese rero nshuti muduteze amatwi aho muri hose, mbifurije ibihe byiza mwumva gahunda za radiyo Urumuri. Nkuko mwabitegujwe mu kanya dutangira ibiganiro, twabwiye yuko dufite umutumirwa uri buze kudufasha kumva, turi bufatanye hano muri studio za radiyo Urumuri, dufashe kumva ibintu biri inyuma zari yacicikana ry'abanyamakuru, ry'abanyamahanga, ry'abantu hirya no hino. Rwose isi yose yacitse umugongo, ibihugu biragendana n'ibindi, ibihugu biravugana n'ibindi ku buryo bukaze, ibindi birarebana n'ibindi yayingwe. Kubera iki? Kubera igihugu cya Kongo, kubera ibintu bishyashya byaje mu mateka y'igihugu cya Kongo. Ubu ngubu nk'uko tubizi, tumaze iminsi tubyumva, n'ubu bivugwa ku maradiyo hirya no hino, ni amatora aherutse kwaba. Amatora aho hemejwe yuko uwitwa Tshisekedi Chilombo Felix ari wabaye perezida w'igihugu, n'ubu ari perezida wa 4 wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Akaba yaravuye mu matora yabaye mu gihugu cya Kongo, ariko ayo matora ibyayavuyemo bikaba bitavugwaho rumwe. Abo bapiganwaga barimo umurwi, umuntu yavuga ko ari amashyaka yibumbye yagiye mu cyitwa Lamuka, yari yatanzeho umukandida Martin Madidi Fayulu. We akaba nyine ataratowe, ariko abavuga ko we yari wagize amanota menshi, nako amajwi menshi muri ayo matora. Ubwo rero amahanga menshi akaba avuga yuko akaba yaramushyigikiraga, avuga ati rwose wazana ngo ayabari Lamuka ihagarariwe na Martin Fayulu yatsinda amatora. Noneho bikaba bitarabaye, bakavuga yuko ngo Tshisekedi yaba yarashyizweho na uruhande rwa Kabila wahoze ku butegetsi, FCC yari yagarariwe na Ramazani Shadari, ngo akaba nyine urwo ruhande ishyaka rya Kabila ryari ririmo ari rwo rwatekinitse amatora, noneho rurangije rushyiraho Tshisekedi kubera impamvu zitandukanye zihariye. Ubwo rero isi yose yarahagurutse irahagarara, abaperezida benshi barahaguruka bafata indege bajya mu gushaka abandi, amanama arakorwa, ariko umuntu ukaba yakwibaza ati ese ibyo byose bihishe iki? Niyo mpamvu uyu munsi radiyo Urumuri yabatumiriye umuntu w'impuguke mu migenderanire mpuzamahanga, mu mubano mpuzamahanga w'ibihugu, kugira ngo adufashe kumva nyine ikiri inyuma y'ibyo bintu. Dutangiye ibiganiro by'uyu munsi, nsa naho nasasiye iki kiganiro aho navuze nti igihugu cya Kongo ntabwo ari igihugu gisanzwe.
igihugu cya Kongo iyo biza kuba biri mu Rwanda amatora yarabaye nta gikuba cyacitse nubwo atarabaye mu mucyo. Mu bindi bihugu byinshi bya Afurika habaye amatora akaba adahwitse ariko ntabwo ibihugu bihaguruka ngo bihagarare. Kuki Kongo yo isi yose yacitse umugongo n'ukubera iki? Impamvu ni nyinshi. Nigeze kuvuga mu mateka ya Kongo ukuntu kiriya gihugu cya Kongo cyavutse cyamenywe, ukuntu amahanga yakimenye ndetse n'umwihariko wacyo gifite. Akaba ariyo mpamvu nyine n'ubu ngubu ibyo by'amatora niyo baratekinitse niyo bataratekinitse ibyo ntumbaze, ariko amahanga kuki ahaguruka iyo ari Kongo n'ukubera iki? Nshuti muteze amatwi radiyo Urumuri nyine mu kugira ngo ibyo bibazo byose nibajije namwe mufite ibindi mwibaza mu mutwe wanyu, mwakwandikira radiyo Urumuri mukandika ubutumwa cyangwa se mugatelefona kuri WhatsApp kuri nimero muzi 0032 474 22 34 21, mukandikaho ubutumwa bwanyu kuri WhatsApp cyangwa se mukanayitelefonaho rwose mufite ikibazo mwabaza umutumirwa wacu cyangwa se mwashaka kubaza kugira ngo musobanukirwe n'ibibera muri Kongo mwabikora. Nibyo tubashishikarije. Nkaba rero ngira ngo mu gutangira kumva ibyo bintu byose biri kuri ayo matora ya Kongo muri iyi minsi, mbanze nakire umutumirwa wacu abasuhuze, twumve ko n'ibyuma bitadutenguha kandi ko bikora neza. Ambasaderi Jean Marie Vianney, mwiriwe. Mwiriwe muvandimwe Kimpunga. Neje aho mu Bufaransa, ndizera yuko itagize ikihindura ku biherekeranye n'ubuzima bwanyu. Tubifurije ikaze, tubifurije ubuzima bwiza no kugubwa neza muri ibi biganiro, kandi tubashimira kuba mwitabiriye ubu butumire. Inshuti muteze amatwi radiyo Urumuri rero, nk'uko nabibabwiye, Ndagijimana, Ambasaderi Ndagijimana Jean Marie Vianney akaba ari umuntu uzi akarere, ndibaza ko ndetse sinshidikanya yabaye mu gihugu cya Kongo, arakizi neza, yavukiye iruhande rwacyo, kavukire ke ndahazi, azi igihugu cya Kongo neza, yakibayemo, azi n'amateka yacyo, akaba azi n'u Rwanda, ikindi kandi akaba azi imikoranire mpuzamahanga y'ibihugu. Niyo mpamvu numva twese twamuha icyizere ko dusobanurira ibyo azi kubera ko abifitemo inararibonye. Ambasaderi Jean Marie Vianney ni umuntu nyine usibye no kuba yarabaye muri diplomasi, yabaye na minisitiri w'ububanyi n'amahanga mu Rwanda, aho FPR yari imaze gufata ubutegetsi, ariko mbere yaho itararabufata yari ambasaderi yataye mu bihugu hirya no hino ibya Afurika ndetse n'iby'Uburayi. Usibye ni inararibonye rye mu byerekeranye n'ububanyi mpuzamahanga, akaba ari n'umunyabwenge, akaba ari impuguke, kandi akaba ari n'umwanditsi, yaranditse ibitabo byinshi birebana n'akarere k'ibiyaga bigari na diplomasi y'akarere k'ibiyaga bigari. Ndumva hari igitabo ntuzi yanditse cyitwa mu Gifaransa ngo France Rwanda Ultime Automne, le jour où le président Habyarimana a perdu son bouclier, kuvuga ngo umubano w'Ubufaransa n'u Rwanda, impeshyi cyangwa se automne, ngira ngo ni sinzi nibugiye izina ryayo mu Kinyarwanda, ariko ni nk'urugaryi ahari, ndumva ariko wabyita urugaryi, aho umunsi Perezida Habyarimana yatakaje ingabo ye. Ubwo iyo umuntu atakaje ingabo ngira ngo murumva icyo bishaka kuvuga. Yanditse n'ikindi gitabo cyitwa Bujumbura mon amour mu Gifaransa, cyitwa ngo mu Kinyarwanda ngenekereje Bujumbura rukundo rwanjye. Ubwo aratubwira, sinzi niba ari umwihariko afite w'urukundo na Bujumbura ye cyangwa se ari amagambo azimije.
ikindi gitabo numva yanditse ni La France a-t-elle participé au génocide rwandais, avuga ngo ese Ubufaransa bwagize uruhare muri jenoside nyarwanda. Ikindi gitabo yanditse ngo Paul Kagame a sacrifié les Tutsi. Paul Kagame yatanze abatutsi b'ibitambo. Nditwararika niba hari n'ibindi bitabo nibagiwe. Icyanyuma nabonye ejo bundi ndumva ari Rwanda Dialogue National d'Outre-Tombe, avuga ati u Rwanda ikiganiro cy'abanyarwanda, ikiganiro nyarwanda cyangwa se cy'abanyarwanda na Outre-Tombe, navuga ko cy'abantu batambutse bahise ikiganiro, abantu bahise nyine bagiranye ikiganiro ku Rwanda. Ambasaderi Ndagijimana Jean Marie Vianney, ngushimiye nyine, nongeye gushimire ko witabiriye iki kiganiro. Ese aho ntabwo naba ngupfobeje muri uko nkubwiye abateze amatwi radiyo Urumuri? Urakoze cyane, kugira ngo ndamutse abumviriza radiyo Urumuri, niko rwose bagomba kuba ari benshi, kuko radiyo yacu ya sosiyete sivile nyine irakunzwe kandi reka ikunzwe, itanga amakuru meza arimo ibisobanuro kandi yubaha abantu bose, ni ukuvuga abatwumviriza, abatumirwa n'abanyarwanda muri rusange. Nk'uko bivuze rero, ikiganiro turakivuga ku byerekeye itorwa rya perezida mushya wa Kongo, ariwe Felix Antoine Tshisekedi, umuhungu wa Etienne Tshisekedi. Arazwi ari ikirangirire ku isi, muzehe nyakwigendera. Tukwiga uko ayo matora yagenze, ntawe ubisubiramo cyane, ariko ntawavuga ingaruka z'ayo matora nanone tubanje kuvuga uko yagenze. Tukiga uko amahanga yabyifashemo, nanone tubanje kuvuga abanyekongo ubwabo uko bifashe muri ayo matora mbere y'uko aba, igihe yakorwaga na nyuma ibyayavuyemo bimaze kumenyekanishwa, bimaze gutangazwa. Nanone tukiga nyine mu mubano wa Kongo n'ibihugu bikikije cyangwa biri kure, tukareba uko bose babyifashemo n'ingaruka bishobora kugira mu mubano wabyo n'icyo gihugu. Wenda tukaza no kureba muri politiki y'igihugu ubwacyo, atari mu mubano n'amahanga, uko bishobora kugenda, uko aya matora ashobora kuza ingaruka mbese zayo ku miyoborere y'igihugu, muri politiki y'igihugu ubwacyo, umubano cyangwa ku mibanire myiza cyangwa mibi hagati y'abanyekongo ubwabo, byifashe bike muri iki gihe cyangwa bishobora kuzagenda bike. Nanone ntabwo turi Imana ngo turaba dusoma byanditse byose, ariko umuntu ashobora gukora kubireba neza ahereye ku mateka y'ikiriya gihugu, ahereye ku mateka y'akarere. Umuntu akaba yavuga ati buriya nihakorwa iki n'iki bishobora kuzagenda gute, cyangwa nidakorwa ntihatagira igikorwa nabwo ingaruka zishobora kuba izindi. Ubwo rero njye nagira ngo wenda tuganire nk'abaganira, kuko wavuze ko nzi Kongo, ariko nawe urayizi cyane. Kongo tuyihuriyeho kuko twebwe turi abaturanyi bayo, twembi twayizemo amashuri ya kaminuza, ni ukuvuga ko dushobora kuba dufite uko tuyizi neza kurusha wenda abatarigeze bayikandagiramo, bayumva ku maradiyo cyangwa bakayibwirwa n'abandi. Nguteze amatwi rero, wenda watangira ukabanza ukagira icyo wavuga, noneho nanjye nkagusubiza cyangwa nkakuzuza. Urakoze kwintunga. Ndagushimiye Ambasaderi Ndagijimana. Nibyo koko turagerageza gufatanya gushishoza, gusesengura ibintu byagiye binyura hirya no hino no munsi yari amatora, bijyanye n'imibanire y'ibihugu n'ibindi.
kuko niho ikibazo gikomereye rwose niho abanyarwanda benshi cyangwa se abatwumva benshi kuko abatwumva si abanyarwanda gusa niho bibabera urujijo. Natangiye mu kanya mfata ikiganiro ntangira ibiganiro by'uyu munsi navuze nti Kongo ntabwo ari igihugu gisanzwe, ibyabayeyo biba mu bindi bihugu rwose kenshi ndetse bikabije no kuba ibibazo bikomeye. Ndagira ngo nibutse amatora ashize y'u Rwanda yabaye umuperezida w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame ahinduye itegeko nshinga, arihindura kugira ngo ashobore kwitoza kuko irya mbere ritatumaga yongera kwiyamamaza. Ubundi cyo ni ikintu gikomeye ku gihugu. Ambasaderi Ndagijimana Jean Marie Vianney, muri Kongo ibyo bintu ntabwo twabibonye. Perezida wa Kongo ntabwo yatsimbaraye ku butegetsi, usibye ko yatinze gukoresha amatora, ariko yageze aho ngaho arayakoresha. Turabizi twese ko gukoresha amatora muri Kongo atari ikintu cyoroshye kubera igihugu, imigenderanire y'abantu mu gihugu cya Kongo, ubunini bwacyo ntabwo ari ibintu byoroshye. Umuntu ashobora no gutanga ibisobanuro umuntu akaba yabyumva. Ikindi kandi Perezida Joseph Kabila yageze aho arabyemera rwose, aravuga ati simpindura itegeko nshinga kuko yashyizweho n'igitutu n'abaturage be. Ibyo nabyo umuntu yabivuga, ariko arabumva. Burya nta kintu cyiza nko kumva abaturage b'igihugu cyawe yuri umuyobozi wabo, amaze kubumva itegeko nshinga rigumishaho, yemera abaturage ba Kongo n'isi yose yuko atazongera kwiyamamaza, ndetse ashyiraho uhagarariye amashyaka bari bifatanije rwose, avuga ko we ataziyamamaza kandi yubahirije inshingano ze. Niba hari ibindi bintu yakoze yabikoze inyuma. Ibyo wakubwira ko umuperezida wa Afurika utorwa atakoze ibintu inyuma iyo hirya no hino kugira ngo agume ku butegetsi, yamumbwira ni bake cyane. Ariko se kuba navuze yuko nyine Kongo ifite umwihariko, Bwana Ndagijimana Jean Marie Vianney, nko mu byerekeranye na diplomasi mu miterere ya Kongo, wanyunganiraho iki ko yewe navuze yuko amateka ya Kongo, uburyo umwami w'Ububiligi Leopold wa kabiri akurikije amakuru yari afite, yaragiye yitorera igihugu cya Kongo, aravuga ngo aragitoye, agezemo iyo agisahura uko ashaka, ariko akagisahura n'abaturage baho bica rubozo, ku buryo bavuga yuko bigomba kuzigirwa ko nawe ashobora kuba yarakoze iyo jenoside. Ibyo yabikoze kubera yuko abaturage baho yagira ngo bakoreshe agahato, ndetse bamwe abasigira ibikomere. Ibyo yabikoze kubera ko yagira ngo asahuranwe n'ibindi bihugu, ndetse arwana n'ibindi bihugu kugira ngo bitinjiramo, kubera ko yagisanze muri Kongo hari ibintu bikomeye ahandi bitari ahandi hantu ku isi. Bwana Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, niba hari icyo wanyunganira cy'umwihariko kuri Kongo kugira ngo tuvuge igihugu abanyarwanda bumvise, bazi, bamenye n'impamvu kivuga ku isi, hari icyo wanyunganiraho? ndagira ngo mvuge ibintu bike ntaragera ku matora y'ejo bundi. Kongo nk'uko wabivuze ni igihugu kidasanzwe ku buryo bwose. Kongo ni igihugu kinini cyane kigizwe n'ibyo bita tribu. Ni ukuvuga kera twari uduhugu duto duto turenga 300 kandi tuvuga indimi zinyuranye. Niyo ugiye hakurya Bukavu uhasanga amoko menshi, uhasanga Abashi, uhasanga Abarega, uhasanga Abahavu, uhasanga Ababembe hirya hagana za Uvira, ukahasanga noneho ubu haje n'abitwa Abanyamurenge batabagaho kera ariko bari bahari. Wajya muri Nord ukahasanga Abahunda, ukahasanga benshi, amoko menshi. Wagera hagati mu gihugu ugasanga Abakasayi aribo baruba, ntaba yavuga yose ngo yarangize uko n'amoko arenze 300. Ni igihugu gifite ubunini
kubona kera baravuga ngo gutegekwa n'agahugu gato province ya Kivu yonyine yarutaga inshuro zirenga 10 mu Bubiligi n'u Rwanda n'uko ibyo rero bishobora kwakira ibibazo icyo gihugu cya Kongo ariko ni impano Imana yabahaye n'Ababiligi babahaye bakaba barakoze barubatse igihugu kinini bituma niyo habaye intambara mu gice kimwe ikindi gice gikomeza gukora njyewe kuva navuka ngakurira hariya igice kimwe gukaza ikindi cyangugu nabonye intambara zitari nkeya zabiri hariya nakwibutsa intambara ya Bamurere baraje bafata hafi Kivu y'Amajyepfo yose ukavu baraje barayifata tukabona babinjira mu mujyi ariko ntabwo byabujije ikindi gice gukomeza gukora nk'uko bisanzwe bigatuma noneho n'abaje kubahuza ku gace baza Kinshasa n'amarureze nk'u Rwanda buriya hagize nk'abantu bagenda bagafata Rubavu cyangwa bagafata igice kimwe cya Cyangugu byatera ibibazo bikomeye cyane bishobora guhagarika ubuzima bw'igihugu cyose nk'uko byagenze muri 2000 na kangahe igihe cy'aba 98 igihe cy'abakenya icyo ni ikintu cy'umwihariko kuri Kongo navuga ko isangiye n'ibihugu nka Nigeria nka Angola ibihugu nka Afurika y'Epfo ibihugu nka Sudani ibihugu nka Chad bishobora kuberamo intambara ikaba yamara n'imyaka 10 ariko igihugu gikomeza kubaho no kugira umutekano ku bundi butaka butarimo intambara ikindi indi ntambara yabaye y'abacafuro muri 1967 igihe Abafaransa bitwa ba Bob Denard n'Ababiligi bitwaga Bashkramu n'abandi bari baje baturutse impande hirya no hino uko mbere bakoreraga mu buto bageze aho bigira indakoreka bagafata igihugu igice kimwe cy'igihugu bafata Katanga bafata na Bukavu igice kinini cya Kivu ariko ntabwo byababujije kugira aho hashize amezi angahe kugira ngo bave mu gihugu batahe amahoro ahitagaruka icyo ni ikintu tugomba kumenya n'ibibazo byose tujye tukora tubitekerezaho twibuka ko kiriya gihugu ushobora kuza ukagitahura ukagisuzugura ariko kikongera kigasubira uko cyari kimeze abanyarwanda bo cyane cyane bagomba kumenya ibyo bintu ibibera muri Kongo muri iki gihe bagomba kumenya ko umunsi umwe abanyekongo bazongera bagasubirana ubutavogerwa bwabo souveraineté nationale ikindi umuntu yavuga cy'umwihariko cya Kongo ni uko Kongo ari igihugu cyakira abanyamahanga neza cyane kurusha ahandi henshi nabonye muri Afurika abanyekongo ushobora kubahemukira ushobora kubakubita urushyi bwacya wabasaba imbabazi akavuga bati okay reka dukomeze tubane neza ariko ntabwo bivuga ko twebwe tugomba gukomeza kubabonera nyamara abanyekongo ni abantu bafashe abanyarwanda neza kuva kera impunzi zo muri 59 zari nyinshi cyane zagiye zihungana nyuma muri za 72 nazo zaragendaga bakazifata neza yewe n'abanyarwanda bagiye muri 94 nubwo bafashwe hamwe na hamwe ariko n'ubu baracyari ku butaka bwa Kongo hari abari no mu ishyamba hari n'abafite intwaro ariko ntabwo bivuga ko Kongo wenda yananiwe kubirukana nuko batayiteye ikibazo gikabije cyane ntabwo mu Rwanda bashobora kuza abasirikare tujye b'Abatanzaniya ngo bajye muri Kibungo bahabe abamara imyaka 15 20 u Rwanda rukomeze kubaho nk'igihugu kigenga ku mubano w'ibihugu n'ibindi bwana ambasaderi Jean Marie Vianney mbere y'uko FPR ifata igihugu cy'u Rwanda uwo mubano ko nzi ko n'ubundi nyine mwari muri diplomasi simpamya y'uko mwabayeyo ambasaderi ariko byaze bikunze kubera nyine amateka yanyu n'ikira gihugu mwakomeje kubikurikirana kandi nyine mwakoraga muri diplomasi birumvikana ese uwo mubano hari tuntu nka tubiri dutatu
twihuse kuko ubundi ikiganiro ntabwo ariho kiri bwibande kiraza kwibanda uri nyuma y'aya matora n'umubano n'amahanga wa Kongo n'ibindi bihugu birebeye muri aya matora tuvuze nk'ikabiri utuntu tubiri cyangwa dutatu twarangaga umubano icyo gihitwaga Zaire n'u Rwanda rwa mbere ya FPR utuntu wavuga wibuka twa hafi tw'uwo mubano ni nk'utuhe umubano w'u Rwanda na Kongo cyangwa Zaire n'u Rwanda nyuma yaje guhinduka nyine Kongo ni umubano wanyuzagamo hakazamo ubuntu nyine kubera ko hagati y'abavandimwe ntirubura kuva igihe cya independance aho ibihugu bimaze gutandukanyirizwa kuko mbere umunyarwanda yajyaga muri Kongo uko ashatse n'abanyekongo bakaza nta mipaka yabagaho rero abasirikare banyuza mbere ya independance mbere y'ubwigenge ni uko byari bimeze ariko nyuma yaho hagiye kujya hazamo utuntu twa kidonda nk'ibyo navuze nyine by'abamurere bamurere bafata Bukavu ikibazo cyarabaye kuri twe no ku banyekongo ntitubashe gusurana natwe tukabona impunzi nyinshi ziturutse muri Kongo zihungiye iwacu igihe cyabo batansibo b'abazungu niko byagenze naho biza umwuka mubi cyane hagati ya Kongo n'ingoma ya perezida Kayibanda muribuka ko ubutumwa ndetse avuga ko yigeze gutuka Kayibanda avuga ngo u Rwanda ni agahugu gato kayobowe n'umuperezida muto ufite ibitekerezo bigufi wari bishaje d'affaires w'umunyarwanda icyo gihe yari nyakwigendera Ngarukiye Intwari yari Kinshasa amuha amasaha 24 baramwirukana kuko bavugaga ko u Rwanda rwaje gusubiza abakanseri ba Bob Denard na Scram ko u Rwanda rwanze kubasubiza mu gutu kugira ngo abahantu kandi nk'amabwo nabwo bijya gusa n'ibyo oyiwa uyu yarafite n'abakoze inama y'abayobozi b'ibihugu byose bya Afurika bemeza ko babatanshuro nibaramuka bavuye muri Kongo bakajya mu Rwanda bazahabwa uburenganzira bwo gusubira mu bihugu bakomoka niko byagenze rero ariko nubwo mu buteri yabyemeye yabyamwakaze kuko yifuza kuba yabafata akabahana nk'uko bari babikwiye kandi ko ibyo byaje kuzamo umwuka mubi byinjiwe nyine icyita peteroli cyari gitangiye gushyirwa mu bikorwa uriya muryango w'ibihugu biriyaga bigari ushinzwe kubungabunga umubano mwiza hagati y'ibihugu umutekano ku mipaka gufatanya mu byerekeye ubucamanza n'ibindi ariko nabyo byahise bitungana kuko Kongo yari iyobowe n'umugabo witwaga Mobutu burya Mobutu yari umuntu nawe ukunda amahoro cyane kuko yari azi neza ko nubwo u Rwanda n'Uburundi ari ibihugu bito ibyaje byose umupaka wa Kongo wari witeguye kuriya n'ibikombe Mobutu yari azi ko ashobora kuza ibintu bibi noneho akabagendera neza akabagendesha buhoro nicyo gituma n'iyo habaga ibibazo hagati y'u Rwanda n'Uburundi akenshi mu butu yabizagamo akabagira ati reka twicare biganireho turangize ibibazo nyuma rero aho perezida Kayibanda bamuvaniyeho akaba kugeza muri 2023 uwo mubano ahubwo kigana kuba mubi hagati y'ibihugu bitandukanye yagenze neza nahamya ko nta gitotsi kigeze kiba hagati y'u Rwanda na Zaire ya Mubu n'Uburundi Rwanda na Kongo ariyo Zaire y'icyo gihe byabanaga neza rwose ibintu byatangiye kugenda nabi aho intambara yo muri 1990 mu Rwanda itangira kuko mwibutse muwaje gutabara u Rwanda kuko bavuga ko u Rwanda ruteye n'igihugu cy'amahanga ariko Uganda FPR yari iturutemo abasirikare baza yimwe nabo baje gufata ingabo z'u Rwanda n'abarundi b'abafaransa ndetse kugira ngo bose basubire muri Kongo nuko
u Rwanda rwashatse gufata kubera ibiganiro bigera bigatangira kandi hari n'utuntu twagiye tuba tutari twiza abasirikare b'abanyekongo bakoze ariko muri rusange barafite umubano mwiza cyane. Byaje kuba bibi cyane rero muri 1994 intambara ihindutse jenoside muri Kongo hagahungira abanyarwanda banyuze miliyoni byazanye akaduruvayo bivangira abanyekongo bikomeye noneho FPR nayo inyuma iza gucura umugambi ufata ubutegetsi muri Kongo kugira ngo yavuga ko ngo igiye kwirukana impunzi zigezeyo no kugira ngo abasirikare b'abanyarwanda bari barajyanye barahunganye intwaro kugira ngo nabo bazibambe. Ariko mu by'ukuri byaje guhinduka ubwicanyi no kujya gukira ubundi butegetsi ku ngoma Kinshasa bakavuga kwimika kabiri byakozwe n'u Rwanda bikorwa na Uganda. Aho ngaho niho byazambiye nyuma biza gukomera cyane aho Kabila muzehe yirukaniye ingabo za Kabarebe zari Kinshasa n'ahandi hose muri Kongo akabashushubikana akabacura mu Rwanda. Ariko bana ambasaderi ko bihinduka abana bari inshuti nyine noneho baza guhinduka abanzi kandi ubushuti birumvikana niba ari bo baje bagafasha Kabila Laurent Désiré gufata igihugu nuko bari bafitanye ubushuti barararanye barasangiye bari nabo bari igihango. Nyuma yaho Perezida Laurent Désiré Kabila icyo gihango cyaje gucibwamo n'iki hari ukuntu tutabibona neza. Ese ni ukubera impunzi z'abanyarwanda zari zarahungiyeyo FPR ikazikurikirayo nicyo kintu cyatumye Laurent Désiré Kabila aca umubano n'u Rwanda? Tuzi twabonye ko hari abenshi banishwe bakabarebe bariyo baje bacika nabo bahigwa ariko umuntu akibaza ati ese tuzi ko rwose byari ubushuti bwo mu hejuru hanyuma biba urwango n'ubundi rwo hejuru nuko hari ikintu cyazanye iyo nzigo. Umuntu yagisobanura gute Ambasaderi Ndagijimana Jean Marie Vianney? ibisobanuro bimwe nabivana mu magambo ya Kabila ubwo wenyine yivugiye imbere y'uko bubika yagiye asobanura henshi avuga impamvu yageze aho akananiranywa n'u Rwanda. Impamvu ya mbere yaravuze ati twakoranye neza kuko nabo twarazanye kugera ku isoko dufata ubutegetsi hamwe ariko bari baje kudufata ntabwo bari baje kwizungura. Ati cyadutangaje rero nuko bageze hano bagatangira kwifata nk'abazungu abaje nyine kutuzungura ko ikindi Perezida Kabila yagiye avuga ati mu gihe twarwanaga n'ingabo za Mobutu dushaka gufata ubutegetsi abasirikari ba FPR ntabwo ngira ibikoresha amoko nk'uko Perezida Kabila we yakoreshaga aravuga ati abasirikari bo mu bwoko bunyuranye baje kubona ko bari bazanywe no kwita impunzi z'abahutu zari muri Kongo. Perezida Kabila nuko yabivuze ngo avuga ati ntabwo twe aricyo twashakaga twari tuzi ko tuyafata itegeko ariko ntabwo twari twazanywe no gutsemba abantu. Ikindi rero nuko bamaze gufata ubutegetsi nabwo burya ahubwo umuntu ashobora kuryoherwa kumva afite intsinzi ikomeye cyane. Perezida Kabila baramutwizuguraga cyane. Perezida Kabila hari n'ubwo ngo bakoreshaga amagambo y'ikinyarwanda yinjira ko atabumva kandi bakibagirwa ko Kabila yabaye mu Burundi. Kabila burya yari azi ikirundi bihagije burya hari ubwo bamutekaga hari umunyekongo wambwiye ko ngo bigeze kuba ngo uko gisa arabumva akabareba kwicecekera ariko bikamushengura. Noneho hakaraho n'ikibazo gikomeye cyane navuga ko aricyo cyaje gituma byose bikiri inyuma ni umutungo wa Kongo. Umutungo wa Kongo ingabo z'u Rwanda zimaze gufata igihugu abarebe ari i Kigali hirya no hino muri Kongo
ubutaka bwa kongo bufite n'abasirikare ba fpr bashyizeho ikintu cyitwaga ngo ni fpr ikintu cyitwa kongo de perezida kagame wayishyizeho zifite ibigo hirya no hino zifite abantu bazwi bayoboraga kongo de b'abasivili ndetse rimwe na rimwe ariko kabarebe ariyo ubireba yuko ari muri kongo iyo kongo de rero nta kindi yari ishinzwe gusahura amafaranga y'amadolari yari yaragiye yibikwa hirya no hino muri za banki leta mu bukwe gusahura amabuye y'agaciro kandi muzi ko nta gice cya kongo cyari kitarafashwe no gucukura amabuye mashya yajyaga mu rwanda agacuruzwa mu rwanda agana mu mahanga iyo kongo dufite babigize vuba cyane bigaragaza nyine ko ndetse byari mu mupango wabona mbere iyo hari abantu bari muri kongo ndetse bambwiye ko byari bimeze byari ibintu biteye isoni abenshi muri bo ndetse bageze aho baranahunga kuko perezida kagame yavuze ati bariya bazi amabanga yacu nitutabahitisha bazagera mu by'amabanga yose igihugu kandi biracyazagaragaye n'agahenge k'u rwanda kakiri muri kongo gake ibyo bakora rero ni ugusanga iyo sindi bivuze no mu rwanda bose barabizi loni irabizi loni yakoze za raporo zabo bita les experts basobanura ukuntu u rwanda rusaba umutungo wa kongo ubwo ibyo mvuga ku rwanda umuntu yabishyira no ku burundi no kuri uganda wibuke ko higeze no kuba intambara hagati y'u rwanda na uganda bapfa umutungo wa kongo bamwe bahereye ikitangana abandi bagahera goma na bukavu noneho baza kugira aho bahurira bazana n'intambara mu gihugu mu gice cya kitangana kuri aho bari abaturage baho bamwe batangira kwibonamo ubunyarwanda kandi nta n'aho bahuriye abandi babonamo abantu haba intambara hagati y'ababansi n'abiyitaga ko ari nk'abanyarwanda b'abatutsi hari hamaze kuba nk'igihugu rwose cyafashwe ambasaderi Ndagijimana Jean Marie Vianney nibyo rwose ibyo abenshi ntabwo bikiri inkuru nshyashya cyangwa yo kutindaho ariko hari ikintu ndabizi neza ko ari nanjye ari n'abanyarwanda benshi bibaza ko abantu bakunze kujya bavuga yuko ari u Rwanda ari Uganda ari umuyoboro ari akaboko bampatse ibihugu ndavuga ibihugu bikomeye ku isi byanyuzemo kugira ngo bijye gusahura umutungo wa Kongo uwo mutungo wa Kongo wasahurwaga n'u Rwanda na Uganda bavuga ko n'ubu ngubu ngo bikinyumba bikajyayo ese umuntu yabihuza ate n'ubwo butumwa bashobora kuba barahawe n'ibyo bihugu bavuga nta ubitsinda bavuga Amerika leta zunze ubumwe za Amerika n'Ubwongereza ese muri ibyo bikorwa u Rwanda na Uganda basahuragamo uwo mutungo wa Kongo hari ukuntu byagendaga bikagerayo wenda ku buryo butafutuwe abantu batamenye kuko abantu bakunze kubihuza ngira ngo abantu bose barabyumva ntabwo ari giye ubihimbye ibyo uvuga nibyo bavandimwe imvuga nibyo koko dufate igihugu nk'ububirigi kuko ntabwo ari abanyamerika gusa n'abongereza n'ububirigi bwari bubirimo cyane kandi n'ubu buracyabirimo mwibuke ko mu bubirigi hari igitekerezo gikomeye cyane cy'umuntu witwaga Forest Hari wari warahawe uburenganzira bwo gutwara amabuye y'agaciro n'ibindi bintu byose byakorerwaga muri Kongo aciye muri kariya gace abanyamahanga bari barafashe ariko yari yarageze n'aho yumvikana n'abanyekongo bikishata nabo bamuha uburenganzira ni ukuvuga ko hari inyungu zabampatse ibihugu ibyo bihugu wavuze nyine hakabamo inyungu z'u Rwanda na Uganda hakabamo inyungu ndetse
bitewe n'ibindi bihugu byo muri afurika mwibuke ko mu ntambara nyine y'abakabira birukana bakabarebe habaye intambara ikomeye cyane icyo gihe kongo yafashijwe n'ibihugu bimwe na bimwe bya afurika nka angola nka zimbabwe na namibiya ndetse na afurika y'uko yabafashije ariko twavuga cyane cyane nka zimbabwe na angola kuko bo bageze babohereza n'indege zajya zibombarda rwose igisirikare cy'u rwanda aho cyari kiri nyuma yaho rero intambara isa n'irangiye ibyo bihugu nabyo byafasheho abazimbabwe nabo bari barafashe amasosiyete yo muri zimbabwe ayohereza muri kongo akaza gucukura amabuye y'agaciro ni ukuvuga ko njyewe n'ushyiraho itaha wa mbere wa munyekongo wabanje gufata igihugu cye akagitegeza mu bwoko ariko wa muvandimwe n'abakongo yiyambaje ikamuha icyizere aho kugira ngo yifate nk'umuvandimwe akajya guhamagara abantu ati ati nimuze mbasangize umutungo w'iki gihugu uwo nawe afite responsabilité zikomeye cyane naho abazungu ubundi kongo ijya gukirwa kongo ni umwanya w'umubiri yayishyizeho umwanya w'umubiri mu mutwe w'ingenzi yisaba benshi cyane bavuga ko yarahashobora kuba yateye na miliyoni zirenga 10 kugira ngo kongo yose ayigaruke kugira ngo umutungo wose awigaruke bariya abantu bakuru hari ubwo tuvuga ngo ni izacu ariko mu by'ukuri kuko baba bakurikiranye n'inyungu z'igihugu byabo niyo mwumva ngo igihugu nk'ubufaransa cyatangiye gucukura peteroli muri uganda ntabwo ari uko bakunze abaganda kurusha abandi ni uko ariwe iyo peteroli ejo numvise umuntu wari ambasaderi kinshasa avuga ngo kongo ntabwo ifite agaciro kashyira muri strategie y'ubufaransa ngo kubera ko nta peteroli ihari uwo ni umuntu witwa Pierre witwa izina rye ndabwiwe ariko yaravuze ngo kongo ngo ntabwo ifite agaciro ka strategie mu mibare y'ubufaransa ahubwo igihugu gifite agaciro ngo ni angola aka n'unavuga ko n'u rwanda naryo ngo rufite agaciro kuruta ka kongo byarantangaje ariko hari n'amagambo nyine y'abamfatiye ububiligi muzi abitwa ba Michel navuze wa undi fore hari n'abandi benshi bariya bose bafite ibice mu masosiyete akomeye cyane akorera muri kongo kandi akorera mu gice kidakurikiranwa neza na leta y'Kinshasa ahubwo gikorana n'u Rwanda nubwo bari bafitanye n'umubano mwiza perezida kabiri mbere yo kumva ko umuntu azitondera akareba koko wasanga bamwe muri bariya abayobozi dufite muri biriya bihugu byacu haba Kinshasa haba mu Rwanda haba muri Uganda haba igihugu umuntu yavuga ko kidakorerwamo n'abanyamahanga cyane muri kariya karere ntabwo Tanzania n'umwihari Tanzania ntabwo ivogerwa n'abambasha ibihugu cyane kuva mu gihugu nyerero yaba abaturage b'igihugu aho kugira ngo yiruke ibyerekeye umutungo ahubwo bakavuga ati ubukire bwacu bwa mbere ni umutima wa Tanzania ni umubano mwiza hagati y'Abatanzania ubwabo n'ibihugu baturanye ariko ahandi henshi icyo kintu usanga bakirwanira navuga nko mu Burundi ubu ngubu urebye ibibazo Burundi bwagize ni uko hari bambatse ibihugu bashaka kubuza Burundi amahoro kubera ko bashaka kwigarurira umutungo w'Uburundi amabuye y'agaciro cyangwa ibindi by'agaciro byavumbuye mu butaka bwo mu Burundi hari bambatse ibihugu bashaka kubyigarurira none bakavuga bati ubwo twakoresheje kanaka na kiriya gihugu runaka kugira ngo twigarurire izo muri Kongo bikaba ari nacyo dukoresha kugira ngo gitandaze Burundi noneho n'umutungo w'Uburundi tuwufate n'ibyo nta bindi bageraho kuri Kongo ibyo ni uko bisobanura ariko hakaba noneho n'amakosa y'abanyapolitike bo muri Kongo ubwabo ntabwo twahora nanone dutunga agatoki abanyamahanga kandi natwe ntacyo twerekanye ko dushoboye kwikora
ubundi twavuga twitonze mu kanya tukagaruka ku byerekeye ariya matora nyine n'ibyo twabonye ko byagenze imyifatire ya bamwe n'abandi. niho ngira ngo tugere dutere imbere tugere ibyerekeranye n'ariya matora. tuzi ko harimo ibice bitatu binini. harimo igice cya FCC cya Kabila n'abo bari kumwe, harimo igice cya Kash cya Tshisekedi Chilombo Felix yarahagarariye, hari n'igice nyine cya Ramuka Martin Fayulu yarahagarariye. tugasanga buri gice cyane cyane nk'uko wari ubisobanuye neza byumvikana neza yuko amahanga mu gihe kuva Mzee Laurent Desire Kabila yirukana u Rwanda n'Ubugande, ubwo nabo bakoreraga n'abakoreshaga abo ngabo nabo nyine urumva nyine itiyo yahise ikama. noneho bashaka ubundi buryo bagaruka, bashatse ubundi buryo bagaruka, buri wese ahitamo ibice biri byahataniraga aya matora ashize, kugira ngo arebe igice yajyamo yashyigikira, noneho akazasubira ku ibere, akazasubira mu birombe bya Kongo. ubundi cyane cyane ndumva igice cya Tshisekedi cya Kash bavuga yuko ntabwo wenda niba nibeshya waza kudusobanurira, urahugutse muri ibyo ngibyo diplomasi kundusha, ariko bavuga ko nta mahanga bigaragara yuko yari abari inyuma yabashyigikiye ku buryo bugaragara. Kabila nawe yageze aho ngaho nyine mu murongo yasigiwe na se, asa cyane cyane n'uwitwararika ku banyekongo mu byerekeranye no kwiza bampatse ibihugu no kubaha rugari. ariko twabonye aho Katumbi rwose yagaragaye na Perezida Kagame, rwose akaboko mu kandi ikiganza mu kindi, umwe agatumira undi agatumira undi, umwe sinzi niba batararaga mu cyumba kimwe baganira, mbese ku buryo icyo gikundi Katumbi yari arimo, umuntu yavuga ko u Rwanda, iyo uvuze u Rwanda kandi nk'uko umaze kubidusobanurira neza, ukaba uvuze abo bari baratumye mbere, ukumva nyine ko banyuze muri Katumbi, ndetse iruhande rwe tuzi ko ari kumwe na Mbemba akaba ari umuhungu wa Mbemba Saurona. tuzi yuko Mbemba muri uko gutera Kongo u Rwanda rwamwifashishije mu ishyaka yari afite rya MLC. tuzi ko nyine yagiye akaboko k'u Rwanda, iryo shyaka ryabaye akaboko k'u Rwanda kugira ngo rugende rusubire muri Kongo mu gihe nyine rwari ruri kwirukanwamo. abo bantu uko ari babiri bagahurira mu gice cya Lamuka, ibyo numva byo nta washidikanya yuko nyine u Rwanda ruri kumwe nabo. uvuze u Rwanda kandi ukavuga nyine n'ibyo bihugu dusobanuriye byari byarakoresheje u Rwanda na Uganda kuva kera. numva muri make jewe ari uko nshoboye kubyisobanurira muri diplomasi nkeya cyane jewe nzi, numva ari uko nshoboye kwisobanurira biriya bice byinjiye muri aya matora, ngereranije n'umubano w'ibihugu n'ibindi, ndetse n'abampatse ibihugu bashaka kugera muri Kongo. niba hari aho ushobora kuba nibeshye, hari aho watwereka urumuri rwawe bwana Ambasaderi Ndagijimana Jean Marie Vianney? murakoze cyane, uko bivuze nibyo koko urabisobanuye neza, ariko ngira ngo mbere yo kuvuga ibirebana n'umubano n'amahanga, nubwo aricyo cyatuzindiye, mvuge n'ibyerekeye
inkomoko z'abariya bagabo bapiganiraga ubutegetsi. Abo bose bavuze nicyo cyiza cyo muri Kongo nanone bari bafite ukuntu bahagarariye ibice bikomeye byo mu gihugu. Umuntu wese uzi Kongo azi ko nubwo hari za province ishobora kuba 10 ubundi zikagabanuka ubundi zikiyongera, ariko azi neza ko no kuri televiziyo cyangwa kuri radio y'Kinshasa bakoresha indimi enye. Ni ukuvuga ko icyo umuntu yakwita le pays utile, igice gifite akamaro, ni ikijyanye n'izo ndimi. Uriya Fayulu akomoka mu burengerazuba bwa Kongo na Kinshasa, kuko bose bahuriye muri Kinshasa, ariko urebye cyane cyane ni Bakongo, Bandundu n'igice kinini cya Kinshasa, ariko ho barahasangiye bose. Bemba ukorana na Fayulu ni wo muri Equateur, igice cy'Abangala, ibyo nabyo bigomba kumvikana. Naho abo ngabo kwa Fayulu ni Abakongo, akenshi bavuga Kongo. Bemba ni Umungala, nubwo atari ubwoko bwe, ariko niho akomoka mu gice muri province y'Iringa. Noneho hakaba Tshisekedi ni akarere kavugwamo Ikiruba muri Kasai, hari Kasai ebyiri, ariko urebye uretse kuba ikirimo kabiri, Kasai ni imwe, nimwe abantu bavuga Ikiruba, bose baba bafitanye ikintu cyo gufatanya cyane no kumvikana. Hakaba Katanga urebye yari hagarariwe na Katumbi, ariko na Perezida Kabila nawe avuga ko ari umunyakatanga. Ntabwo Katumbi yajya kubeshya ngo province ya Katanga ngo ngiye zashyikira aho yabayihuriyeho benshi. Noneho za Kivu nazo umuntu yavuga ko zakaza zihagarariwe na Kamere wabona hari Bukavu n'Umushi. Nubwo hari abavuga ngo ni Umunyarwanda, ariko ntabwo ari byo rwose. Kamere n'Umushi hari Bukavu. Kivu yabaye imwe ibice bibiri, ariko kuva kera Kivu yari imwe. Igice ntaramenya neza uwaba agihagarariye ni Ronzaire, kuvuga akarere ka Kitangana, ariko buriya mu bakorana n'abariya abakandida bakomeye harimo abantu nabo bakomeye bakomoka muri turiya duce. Ni ukuvuga ko rero mu by'ukuri Kongo yagize Imana muri aya matora uturere twose tw'igihugu. Ni ukuvuga aho bavuga Igiswahili, Katanga na Kivu na Kitangani, ni ukuvuga aho bavuga Ikiruba, Kasai, Kongo, Abanyekongo bavuga Ikikongo, n'abavuga Iringara, abandi bose babibonamo. Nizo ndimi zikomeye, nibyo bice bigaragara. Ni ukuvuga ko bariya abantu baramutse bumvikanye, kuko akenshi n'ibyago Kongo yagigira nuko Abanyekongo batagira aho ngo bumvikane, ariko baramutse bumvikanye bakavuga bati igihugu n'ubundi ntabwo ushobora kuvuga ngo Katanga kizaba, Kasai kizaba, Kivu kizaba, Bakongo kizaba, Bandundu kizaba, Equateur. Baramutse bumvikanye, ahubwo ndaza kubisubiramo mu kanya tujya kurangiza tuvuga ibyo dutekereza ku bizaza ejo. Yaba bibaye intwari ikomeye cyane kuri Kongo. Abo bose bishyize hamwe bakavuga bati icyo duhuriyeho ni Ubunyekongo, politike yego, ariko reka tubaze twubaka igihugu cyacu na demokarasi. Ibyo rero ugasanga bifite influence cyane ku biri kuba muri iki gihe. Icyo gituma ndetse abanyamahanga benshi bumvaga ko amatora narangira hazahita haba intambara. Muri Kongo ntabwo ari uko bigenda, ntabwo intambara ipfa kuvuka gutya. Kuko Fayulu afite abantu bo muri Kivu bamushyigikiye benshi, Tshisekedi afite abantu bo muri Bakongo, bo muri Bandundu, bo muri Equateur, bo muri Kivu n'ahandi hose bamushyigikiye. Kamere nawe afite Kinshasa, afite abantu benshi cyane bamushyigikiye kandi badakomoka muri Kivu gusa. Ni ukuvuga ko kuba badahuje umuco, badahuje ubwoko, ariko bahuriye ku gihugu kimwe,
icyo babura bikaba ari uko batari bishyira hamwe ngo bavuge bati igihugu ni icyacu reka aricyo dushyira imbere ibindi bizaza nyuma nta gihugu na kimwe cyakongera kuvogera Kongo noneho rero bya bihugu by'amahanga twavugaga izi niba turi bigarutseho cyane ariko njye nsanga nk'uko babivuze kuko bari babaye nk'abagabagabana buri mukandida akaba afite ibihugu cyangwa imiryango mpuzamahanga irimo iherekeje n'igiti niwe tuzashyigikira kugeza igihe tuzashyira urugero kuko turavuga Ubwongereza tukavuga Amerika tukavuga Ububiligi tukavuga n'abandi n'ibindi bihugu tukibagirwa imiryango mpuzamahanga nka Union Européenne yagize uruhare rukomeye cyane mu byabaye muri Kongo muri aya matora kandi yabyivanzemo Ubufaransa bwivanze mu matora Minisitiri w'Ubufaransa nibuke ko amatora arangiye hari amagambo atari ya diplomasi cyane yakoresheje nubwo nyuma yageze aho agasa nta minisitiri usaba imbabazi ariko yarabyicujije iyo pozisiyo ya Minisitiri Le Drian yarivanaga mu bihugu by'Uburayi hari icyo kintu cy'abaharanira ko Kongo yazayoborwa na Fayulu ni ikintu kizwi icyo kintu bakaba bari bagihuriyeho rero muri iki gihe cyane cyane hari bagihuriyeho n'igihugu nk'u Rwanda ntabwo u Rwanda rwigeze rubivuga ngo bigaragaje cyane ariko umuntu wabikurikiraga cyane cyane muri ibi bihugu turimo arabizi bamwe bajyaga bavuga ngo buriya Kagame yubashyikiye Kabila ngo niwe yifuza ntabwo ari byo Kabila bamugaye ikindi ariko Kabila azi ubwenge burya abatamuzi cyangwa bakeka ko ari umwana watangiye ufite imyaka 28 29 ni ukuvuga ko yakorerwagamo n'akabarebe nibyo wenda bizikanye ariko afite maturité politique ikomeye cyane yaricecekeye ibintu byose abikora cece ntihagire umenya aho ahagaze ntihagire umenya aho abogamiye n'abanyekongo benshi batunguwe no kubona avuga ati njye sinshaka kongera kwiyamamaza bamwe baravuga bati buriya arabeshya amatora nagera azongera yiyamamaza yiyamamaje yashyizeho Tadari nawe bagomba kuba bari babyumvikanyeho ariko bari bazi neza ko aho mu bakandida navugaga namwibagirwaga Tadari nawe ni umuntu wo muri Maniema ni ukuvuga ko yari afite uruhare rukomeye cyane muri Katanga no muri Kivu afite abantu ariko kubera ko abanyekongo barenze izo zo kuvuga ngo ndi wo mu bwoko n'ubu cyangwa iki hari benshi nubwo bakomoka muri ako gace batoye abandi bakandida batoye Tshisekedi batoye Fayulu cyangwa bashyigikira Kabila cyangwa n'abandi Union Européenne rero yagize n'uruhare rukomeye mu byo Union Africaine yakoze Ngego hari umuntu wambwiye ati habaye amanama hagati ya guverinoma y'u Rwanda muri iriya minsi ishize n'Ubufaransa bavuga ivyerekeye amatora yo muri Kongo. Iriya nama y'igitaraganya yabaye Abisabeba abanyafurika benshi batamenye ko inama izaba hari n'abayobozi b'ibihugu bakuru abaperezida batabyishimiye kubona havugwa ko haba inama ya OUA nako ya Union Africaine ya UA cyangwa African Union kuvuga icyongereza kandi batarabigizemo uruhare ngo bayitegure hamwe barebe ko bafata icyemezo bahuza cyo consensus y'abanyafrika iriya nama twibutse ko uzukuri ntabwo yabaye yasome kuko inama y'abakuru b'igihugu inama y'abamwe muri bo batoranyijwe na perezida wa Union Africaine n'ariwe perezida Kagame hari itagize naho ihuriye nta n'uwavuga ati nk'uko bikunze kugenda muri Union Africaine yaba iy'ubu yaba iya kera igihe cya OUA nta nama nk'iri yashoboraga kuba batavuze bati buri karere ka Afurika kazaba kayifitemo uruhare bagafata abakomoka muri Afurika y'Amajyepfo
Afurika y'Uburasirazuba, Burengerazuba, Afurika yo hagati, Afurika y'Amajyaruguru. Kera niko byagendaga, bakabanza bagakora amanama yo kubiganiraho, noneho hakaba inama z'abakuru b'ibihugu niyo batazamo, ariko inama ikaba yabaye akantu yo kujya gutegeka abanyekongo ngo muzakore ibi, amatora muyasubiremo, mwongere mubare amajwi, bigenze gutya na gutya. Kongo ntabwo ari uko bigenza. Rwose nabonye ko hariya Perezida Kabila yagaragaje ubwigenge buhagije. Ambasaderi Ndagijimana Jean Marie Vianney, aho ugeze ku ngingo rwose nyamukuru ndetse ikomeye yanatuzinduye, ni ukumvikanisha, ni ukugerageza kumenya ibiri inyuma y'ubwivange cyangwa se y'ukwivanga kw'amahanga mu bibazo byariye amatora. Ari naho nacyo kibazo twatangiye tuvuga tuti kuki amatora mabi kurusha ariya yabayeho aba hirya no hino mu bihugu bitandukanye bya Afurika n'ahandi, cyane cyane bya Afurika. Twabonye natanze urugero rw'amatora yo mu Rwanda rwose arushije inshuro 10, inshuro 20 ingahe ububi no gutekinikwa na perezida uri ku butegetsi ndetse abonye itegeko nshinga. Ibyo ari amahanga yose avugwa akaba yaricishikeye, ariko Kabila we utaragize itegeko na rimwe yica, ugasanga isi irahagurutse Amerika. Ariko ahandagira ngo tuvuga isi tuvangure abana bariyo. Ndagira ngo ahangaha dufatanye kumva uruhari u Rwanda rwabanje kwicecekera nk'uko wari ubivuze, ariko ntabwo rwari rucecetse ubundi, rwari rucecetse mu magambo ariko rukora ibikorwa bikomeye nk'uko bivuze kuri ayo manama n'Ubufaransa, aho noneho u Rwanda rumaze kubona Kongo yikemura ibibazo byayo kandi mu mutuzo, ibibazo bigiye gukemuka, noneho umujinya urarusya utuma ruva mu bubiko aho rwari ruri u Rwanda. Nibwo rwifashishije kuba arirwo ruyoboye umuryango wa Afurika yibumbye, noneho bakora amahano, ikintu isi yose yafashe nk'amahano. Uvuze iriya nama ya Addis Abeba, inama ififitse itari y'umuryango w'ubumwe bwa Afurika, itari iy'umuryango wa SADC, itari iy'umuryango w'ibiyaga bigari, ariko u Rwanda rukiyitirira iyo miryango yose, rugafata Perezida Kagame agafata inshuti ze z'abaperezida yifitiye mu maboko bafitanye amabanga ntazi, noneho bakiyitirira iyo miryango yose kugira ngo bajye muri Kongo. Muzi ko bashaka kujyayo ejo hashize, bagafata icyo cyemezo cyatangaje ngewe n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi. Ibihugu bimwe byaravuze biti ibyo ni ibiki, Amerika nayo ibyo ni ibiki, isi yose iti ibyo ni ibiki, ku buryo u Rwanda ruhavuye rufite isura ngira ngo dusobanurire mu rwego rwa diplomasi, kuko urebye uburyo Perezida Kagame yatangiye kuba umuyobozi nyine wa umuryango w'ubumwe bwa Afurika, tuzi uburyo yahinjiye, ukuntu igikabyo cyari gihari, ariko icyo gikabyo twebwe SSR, ndavuga inama mpuzabikorwa ya sosiyete sivile nyarwanda, twebwe twari tuzi ikibiri inyuma, tukaba twaranditse ibaruwa ndende y'amapaje ngira ngo ageze ku 10, dusobanurira abaperezida b'ibihugu bya Afurika yuko ibyo byishimo byabo bitamara igihe kirekire, bitazaba igihe kirekire, kubera uburyo twari tuzi ugiye kuyobora uwo muryango. None u Rwanda muri izi mpera z'aya matora ya Kongo rurangije rute? Rufite ruhari iki?
imbere ahangaha u Rwanda uko rugiye kuva ngira ngo nta cyumweru kiri bushire ruraba rumaze kuva ku buyobozi bw'umuryango wa Afurika y'Ibumbye. Ese Kongo irasigara ite? Ayo mahanga tumaze kubona ko yose yavuye ku Rwanda, yarwihakanye agafelicita Kongo, akavuga ko Kongo igomba kwigenga. Ndagira ngo udufashe kubona iyo sura y'u Rwanda rurangizanye ubuyobozi bw'umuryango wa Afurika y'Ibumbye, hanyuma utwereke n'isura ya Kongo ugereranije n'amahanga uko ari kugenda buke buke akurikira inzira ya Kongo yihaye yo kwigenga no gushyiraho ubutegetsi mu bwisanzure. Ndagira ngo mu magambo ashobotse rwose utwereke neza iyo sura y'u Rwanda, ndetse utwereke n'isura ya Kongo yivanye muri ibi bihugu nako muri ibi bibazo, ikaba imbere y'amahanga, ndetse ahubwo bigiye kuyiha agaciro. Ndagijimana Jean Marie Vianney, Ambassadeur. Murakoze Aloys Mbunga. Ikibazo ubajije nako si ikibazo ubaye nk'unshyira inzira kugira ngo wenda nyinjiremo, ariko ni inzira ndende, n'ibyo nibagirwa unyibutse ko ntawabibwira rimwe byose ngo birangize, kandi niho hari kuko ipfundo ry'umubano w'igihugu cyacu na Kongo, ndetse n'ibihugu byose bidukikije, ndetse n'ibindi byose byo muri Afurika. U Rwanda rumaze imyaka rwifata nabi, dutinyuke tubivuge. U Rwanda rwakomeje kwifata nka Yuda mu mibanire yarwo n'ibihugu bidukikije cyane cyane, ariko n'ibindi biri hirya. U Rwanda rwigize wa mwana urira kuva mu gitondo kugera nimugoroba, wa mwana uhamagara ababyeyi ati arankubise, akabeshyera mwene nyina ko amukubise, kandi ahubwo ari we uri kumuhonda. harimo ikintu kimeze nk'uburere bw'ubugigira. Ndabivuga kiriya gihugu ni icyacu, ni icyanjye, turagikunda twese, ariko ntabwo twashimishwa no kubona dukomeza guhemukira abaturanyi bacu. Dufate Kongo twabivuze mu kanya ukuntu yego koko bafashije Perezida Kabila gufata ubutegetsi, ariko ntabwo byavugwa ko bagomba gutangira kumufata nk'umwana w'umuja mu gihugu cye, kandi n'abanyekongo bari icyo gihe ku butegetsi nuko babikubwira iyo babajije. Intambara zabaye muri Kongo ntabwo zari intambara z'u Rwanda gusa. U Rwanda rwabaye nk'urugambanira umuturanyi wacu umuvandimwe w'ibihugu by'amahanga kugira ngo baze gusahura Kongo. Ibyo nabyo byita ko ari ubuyuda by'ubugambanyi, ariko bikagendera no kuri ya diplomasi nge nita mpa nguhe. Ni ukuvuga aba y'abazungu baravuga bati mpa nanjye ndaguha, cyangwa reka nguhe nawe umve biriya. Icyo abazungu rero bahaye Kagame n'ubu bakimuha ni ubudahangarwa mu bucamanza, ni ugufunga amaso ku byaha byinshi, ubwicanyi burenze kamere ingoma iriho mu Rwanda muri iki gihe yakoze mu Rwanda no mu bihugu duhuje imbibi, cyane cyane muri Kongo. Bakabwira Perezida Kagame bati nutazuye ibi turabivuga, wenda nawe uhanu nk'abandi abo mwita abajenosideri b'abahutu bakoze jenoside y'abatutsi koko, kandi koko barahari, ariko nawe tuzi ko ibyo wakoze twaranabyanditse, hari raporo ivuga nutemera kuduha iki, nutemera kudukorera iki, nawe tuzabisohora ube wakurikiranwa nk'uko hari n'abandi baperezida bafashwe bagakurikiranwa. Noneho bigatuma bwa buyuda hiyongeraho ubwoba.
nimurebe biriya biherutse kuba hagati y'u Rwanda n'Ubufaransa kandi harimo ikintu gikomeye cyane kandi byose bisa n'ibitunga agatoki umutungo wa Kongo n'uw'akarere. Nimurebe umubano hagati y'u Rwanda biyobowe na FPR Kagame, umubano hagati y'igihugu cyacu n'ibihugu by'abaturanyi z'abavandimwe. Mwibuke ukuntu perezida washyiraga mu gaciro cyane Kikwete yaravuze ati nyamara ikintu gishobora kuzana amahoro mu karere kose ntabwo yavuga ngo u Rwanda gusa. Uribuka ko yabivugiye muri ya nama yabereye Addis Abeba yigaga ikibazo cy'amahoro mu karere k'ibiyaga bigari no muri Afurika y'Iburasirazuba n'Amajyepfo, ariko cyane cyane cyari ikibazo cy'u Rwanda na Kongo n'Uburundi na Uganda kariya gace. Kikwete ati imwe mu mpamvu zatuma amahoro agaruka abantu bakisanzura ni uko impunzi z'Abanyarwanda ziri muri Kongo zatahuka mu mahoro. Yongeraho ko kubwe hari hakwiye kuba imibonano n'ibiganiro hagati ya guverinoma y'u Rwanda n'abatavuga rumwe nayo. Nubwo amagambo Perezida Kagame yabwiye Kikwete nyuma kuri radiyo ntabwo yatinyutse kumubwira bicaranye, ariko ageze mu Rwanda birigambye ati ntasubiye nzamumena, ati aho nzamukubitira ntawe uzahamenya. Abwira Perezida wa Tanzania atangira kugenda hirya no hino muri Afurika y'Epfo n'ahandi agenda amugambanira, ibyo turabizi, amuteza urugahoro. Nibutse ibyabaye mu Burundi kuva muri 2014. Abantu biga umubano hagati y'u Rwanda n'u Burundi akenshi bahera muri 2015, nyamara byatangiye mbere kuko muri 2014 mu kwezi kwa kane leta y'u Rwanda Perezida Kagame yabivuze kenshi, Louise Mushikiwabo yarabivuze, bavuga ngo mu Burundi hatangiye jenoside y'Abatutsi. Izuba riva bakabeshya, Abarundi ntabwo bigeze bategura jenoside, ntayigeze haba. Kugeza aho Perezida Kagame avuga ngo ntabwo azifata ngo mu Burundi habaye jenoside y'Abatutsi. Ese kuki atavuga ko hazaba jenoside y'Abatwa cyangwa y'Abahutu? Ndetse n'ibyo guhora yitwaza Abatutsi atari bo baremye ko Abatutsi atari bo bamutaje kubavugira, icyo kintu murabona cyo atari mu Buyuda. Naguciye mu ijambo Ambasaderi Ndagijimana, ibyo binyibukije inama nyine yakozwe hano mu Bubiligi, yabaye hariya mu mazu ya Université Louvain-la-Neuve, aho uriya mudamu Magi Waranyitse nyine wahungiye mu Rwanda ufite imfubyi yitagaho y'u Burundi, nyuma yakaza guhungira mu Rwanda zijyanye akomeza kuzitaho, ariko ageze mu Rwanda navuga ko yakoze ibikorwa bya politiki kurusha uko yakoze ibikorwa byo kurera imfubyi, aho yaje hano mu Bubiligi nyine agategura iyo nama we na Louis Michel turabizi ko ari umudepite w'Ububiligi ndetse akaba ahagarariye Ububiligi mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi. Bakora inama nyine bashaka kumvisha, rero inama yo kumvisha abanyaburayi yuko ngo i Burundi Perezida Nkurunziza bamwise ibintu byinshi cyane, bamwita umuntu w'umusazi, bamwita umuntu w'umwicanyi, bavuga yuko ngo ari gukora jenoside mu Burundi. Nari muri iyo nama ndi umunyarwanda, ariko numva ngomba kugira icyo mbivugaho kuko ibyo Burundi mbizi neza. Nuko nsaba ijambo mbwira bari aho ngaho yuko yewe ntemeranya n'ibyo bavuga, ndetse ntanga ni impamvu nyinshi zitandukanye zituma ntemera yuko mu Burundi hari gukorwa jenoside. Mbasobanurira amasezerano yarusha Abarundi basinyeho kandi ari gukurikizwa iwabo, mbasobanurira ingingo zitandukanye
ziri muri ayo masezerano zigaragaza ko nta jenoside ishoboka mu Burundi. Mbabwira ko ayo masezerano ari gukorwa mbaha n'ibimenyetso, mbaha n'imibare, mvuga nti ese ukorera jenoside undi ninde, ko imibare y'abatutsi n'abahutu bari mu ngabo ijya kungana, imibare y'abatutsi n'abahutu bari mu nzego z'umutekano ingana, iri mu nteko ishinga amategeko iyo mibare ko ingana, ko nta gice n'imwe kigeze cyari cyava muri izo nzego. None jenoside yashoboka ite? Yakorwa nande? iri gukorwa nande? Ikorerwa nde mu gihe izo nzego ziri mu butegetsi? Mbibwira aho ngaho abazungu harimo ba professeur ba université benshi cyane bari baje kureba nyine umuntu uvuye muri Afurika, n'umuntu ukomeye cyane mu Bubiligi. Louis Michel ntabwo ari umuntu woroshye, yavuze ngo agiye gukoresha inama y'abantu. Uribwira ko urumva sare yari yasagutse, abantu bari hanze bari kurebera kuri za televiziyo. Nuko nanjye abantu bamakamera bati reka twumve ibyo bintu uwo muntu atubwira, twumve niba ari ukuri. Mbaha nyine ibyo bimenyetso byose, mbasobanura yuko jenoside mu Burundi idashoboka, mbabwira yuko ibyo Louis Michel na Magi barangitse bari kwigisha mu Bubiligi yuko ibyo bintu bidashoboka. Njyewe navugishaga ibimenyetso n'imibare, bo bavuga ibintu by'amagambo. Nuko inama irangira ityo, nta bandi babangiye kubaza ibindi bibazo. Inama yarangiriye aho ngaho, abantu bari kubura barataha muri sare. Uwavuye muri sare nyuma ni Louis Michel na Magi barangitse, abantu bashizemo. Ngibyo nuko nyine wavugaga uti mu karere hari abantu biha kwinjira muri politike y'ibihugu mu karere kugira ngo basebye ibi basebye biriya. N'Uburundi nabwo nuko byagenze. Kongo rero tugarutse kuri Kongo ko ariyo turiho, mbabare naguciye mu ijambo, ariko nagira ngo turebere nyine aya matora arangiye isura ya Perezida Kagame n'abamuri inyuma ako gatsiko kamuri inyuma. Iyo sura cyane cyane yihaye, kuko nagira ngo bigaragare ukuntu amahanga yambuye ikoti, kuko uyu munsi abantu bari bamushyigikiye ni umuryango w'ubumwe bw'Uburayi, nk'uko wabivuze uti Abafaransa, Jean-Yves Le Drian niyo yabanje kumwamagana, hakurikiraho n'abandi. Ariko iyo urebye n'Ubufaransa naho ubu ngubu wavuze uti nawe yarahindukiye asa n'usaba imbabazi. Abantu bose bahinduye ikoti, Kagame asigara ari wenyine muri uko yari yishyize imbere asubiza ayo manama, ku buryo uyu munsi amakuru nabonye yizewe nuko inama y'ubumwe bw'Uburayi yavuze yuko yemeye ubutegetsi bwa Tshisekedi Chilombo Felix, ikaba yemeye ko ubutegetsi bwa Kongo butagomba kwivangwamo, ugomba gufata ibyemezo bukurikije ubwigenge bwabo. Nkaba nkurikije ko uyu munsi amakuru yandi namenye ari uko bwana Mike Hammer, ambasaderi w'umunyamerika muri Kongo, yagiye kubonana na Felix Antoine Chilombo Tshisekedi, perezida nyine watowe, bakavugana bakaganira, bajyana ikiganiro cy'iminota ngo ijya kwegera isaha. Ni ukuvuga ko ndetse ambasaderi w'Amerika akaba avuze ko rwose bazaza yishimiye guhagarara igihugu cye mu mihango yo kumwimika. None se Perezida Kagame nk'umuyobozi wa Afurika yunze ubumwe, aho azatinyuka gukandagiza ibirenge muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, n'ukuntu yitwaye muri kiriya kibazo. Iyo sura muvandimwe ambasaderi Ndagijimana Jean Marie Vianney, ndagira ngo uyitwereke neza ku buryo abantu babona uko biri ijambo ni ryawe.
urakoze cyane ikibazo cya nyuma Kagame niwe wagikuriza ariko njye nemeza ko azajyayo kandi ko azajyayo bidatinze Kagame iyo agize ikibazo ahubwo ngo akora ibyo abantu badategereje mu kwanya navugaga ibyo bitaga ubuyuda ntihagire abanyuza nabi ni ukuvuga ubuyuda bw'abayahudi navuga ubuyuda bwa yuda wagambaniye Yesu mbere yo gukomeza ariko nagira ngo nibutse kuko twavugaga nyine yo kugambana tukavuga na Afurika yunze uko ikora kugira ngo nibutse utuntu tubiri cya mbere ni uko muri 1990 u Rwanda ruterwa na FPR perezida Museveni niwe wari perezida uyobora OUA kandi nta fatagize kugira ngo tubuze gutabaza ku bandi banyafurika kandi bo bashatse rwose gufasha u Rwanda guhagarika intambara ariko yabyivanzemo cyane njye n'ambasaderi muri Ethiopia biratunanira ubwo nta sekreteri jenerali wa Yatari Mohamed Salim nabigeze kumbwira mbwira ati biragoye kuko ikigendo Zanzibar araki umunyamabanga makuru wungirije akambwira ati byananiye kuko tutakugiye gukora perezida hano exercice ariwe Museveni akatuza ikindi cyakabiri kigaragaza nanone ko bitoroshye bingezeho kugambanira abavandimwe bawe ariyo nanone izadukoraho komeza kuzana intambara muri Afurika mwibuke Libya abo bantu ibihugu babitera uvuze ko Kadafi nta makosa yagiraga ariko Kadafi kugira ngo bazabone umuntu ugarura amahoro muri Libya nk'uko Kadafi yari yarazanye kugira afataga abaturage Libya sinyizi cyane ariko namaze igihe kirenga ukwezi kandi ntawe nzitira ndeba uko ibintu byifashe muri kiriya gihugu igihugu cyo muri Afurika cyari abazungu ni umubando cyonyine perezida w'igihugu cyo muri Afurika wabigiye ni wa nubwo nyuma bitatatiye ariko ibindi bihugu byo muri Afurika byose byaravuga intambara yo muri Libya izadukorera ishyano ntabwo Afurika igomba kuvogera perezida wenyine w'umunyafurika wabwiye abanyamerika n'abafaransa n'abandi ni mubambe ni perezida Kagame ibyo ntimukajya mubyibagirwa tugarutse rero ku byabaye muri iriya nama ya Kitabera yemeza ko bafata ibihugu babigizemo uruhare rukomeye cyane ariko kandi yemeza ko hari ibintu bizarangira vuba kuko abanyekongo bakanira amaso barabizi byose barabizi barakurikira nabo bifuza ko igihugu cyabo cyagira amahoro abakomeza kurira kuri Kongo babigurisha ku banyamahanga ku bazungu ku banyaziya kuri bande ibyo bigahagarara Kongo ikayoborwa n'abanyekongo mu nyungu z'abanyekongo ndumva mu by'ukuri n'uwashaka yahagararira aho byerekeye diplomasi ntabwo twabirangijemo byerekeye diplomasi birebana n'itorwa rya Tshisekedi bigaragaza mu minsi mike rero buno mugasanga ibihugu byose bikomeye byibuka bigitegeka kugabana y'amace nyaboneka ni muri twese twakoraga tubikomeye nyaboneka ni mu gihe n'aka gace natwe tubone ibituramutse icyo gituma mvuga ko na perezida Kagame mu minsi mike azazikisha niyo atagikifata azabonana n'abanyekongo ahandi ariko byaje kuvuga ngo Kapiteni Gahiza uriya Kata yitwa ndera Katumbi yo kuvuga ngo Katumbi uravuga ko nadatorwa azatera Kongo izo ngibyo bashatse bazibagirwa kandi nabitinyuka bizagaruka bigera i Kigali ibyo rwose nabibene ntabwo bazabishobora n'ababikora bazabyiyandikeho kuvuga ngo kabiri bazateza intambara noneho u Rwanda ruturutse Burasirazuba Uganda na Ethiopia n'abandi bateye kugira ngo Tshisekedi bamwambure ubutegetsi ntabwo ushobora kubyifuza
kuko byaba ari icyorezo mu karere kacu kose kandi u Rwanda muri kumwite rubongera gushaka kugurisha Kongo byayigaruka bikagaruka n'abanyarwanda bose abanyarwanda babimenye itwifuze ko u Rwanda rwacu rwakwivanga muri politiki ya Kongo aho ikindi kibazo tutavuze rero mbona ari ikibazo cya politiki ikomeye muri ko mu kwezi gushize no muri uku kwezi hari abanyarwanda bari bari muri Kongo cyane cyane bahoze bari ba FAR hari abaciye ku ngufu bajya mu Rwanda iyo nabyo haba n'ibintu by'akagambane gakomeye ariko byarabaye ikibazo cyane nyamara ntabwo byasiye impunzi ziriyo n'abandi basanzwe bari bafite intwaro byabaciye intege haracyariyo abarwanyi bo muri FDLR n'abo muri CNRD ikora na FNL cyangwa FNL nibumbiye muri MLC njyewe ku giti cyanjye nifuza ko ibyo bibazo nabyo byarangira bikajyana n'ingoma isanzweho muri Kongo ntizagaruke u Rwanda rukemera ko narwo rutazagira amahoro igihe rutabonye igisubizo kuri ibyo bibazo ku buryo njyewe mbaye ugira inama Perezida Kagame na Perezida Tshisekedi nabagira inama yo guhura bihuse kugira ngo ikibazo cy'impunzi z'abanyarwanda ari iz'abasivili ari iz'abasirikari bakwirirwa bavuga ngo ntabwo ni kugera kandi benshi muri bo bari bataranavuka muri 1994 bya kibazo kikarangira hakiri kare bakumvikana Tshisekedi agatinyuka kubera Kagame kuriyo ikote yamubwiye ko yakugira twaguhaye umwanya wo kugira ngo abaye kudereri barimbure byarakumanira muri umoja wetu barabigerageje bohereza abasirikare ibihumbi n'ibihumbi bafatanya na Kongo FDLR irabananira kubera ko bavuga ngo niba bakigeraho bazafite turimbure twiri imiryango yacu kandi ibyo biracyariho nuko nyine niyo bakohereza abakomando b'abamarine ba Amerika bashobora kunanirwa gutsimbura FDLR n'abanyarwanda bari muri Kongo kubera ko bararwanira ubuzima kandi ikibazo kigomba kurangira kugira ngo u Rwanda rwacu rugire amahoro kugira ngo Kongo igire amahoro kugira ngo umupaka wa Kongo n'u Rwanda ube intarengwa nicyo kintu cya mbere bakwiye aho kubanza kuvuga ngo mu gihugu hita kugama buri mwaka nibabanze barangiza ikibazo cy'abantu abanyarwanda bari muri Kongo n'abanyekongo bari mu Rwanda impunzi zo muri Kongo u Rwanda rwemeye ko zitagutse iwabo kandi ntizibaha imbunda ngo mugende mwishishe nimumara kugerayo muzongere mushoze intambara hakaba igikorwa cya diplomasi y'amahoro muri kariya karere icyo kintu kigomba gukorwa byihuse ikindi kigomba gukomezaho nahereye ku Rwanda ariko navuga n'ibihugu bindi byose biri mu karere hakaba inama mpuzakarere ikaba yajyamo PRGR ikajyamo igihugu bya East African Community hakajyamo SADC noneho hakazamo na Afurika y'Ubumbye n'ibindi byose bifite n'ubundi bigamije kwiga umupaka w'igihugu cyitwa RDC Repubulika Demokarasi ya Kongo bagashigana kiriya gihugu kuba ngo kuza kubigisha kubara amajwi y'uwatowe cyangwa ngo kuyasubiramo ibyo ngibyo ntabwo ari ikibazo nibubahirize ubwisanzure bwa kiriya gihugu ubudahangarwa bw'imipaka yacyo bature abenegihugu babo bagize u Rwanda Uganda Burundi Tanzania ndetse ko nta kibazo gifitanye na Kongo cyuje gutyo niba hari abarundi bari muri Kongo ikibazo cyabo kigamije
abanyarwanda nibo bafite ikibazo gikomeye cyane kuko ariyo n'igisirikare kinini cy'intwaro kandi n'abaturage benshi buri musirikare wa FDL cyangwa wa FNL afite abantu batanu babona iruhande abagore n'abana babo bose kandi hamwe n'igihumbi n'ibiri umunsi perezida Kagame yafashe iya mbere akavuga ati ikibazo kirangiye Kongo izagira amahoro u Rwanda ruzagira amahoro n'akarere kose kazagira amahoro u Rwanda nayo iganire ibyerekeye ADR bari abaganda bayogoza irasirazuba rya Kongo karere k'Iburasirazuba ka Kongo kabaye mu mijyi yayo yose icyo kibazo nicyo kigomba kwigwa mu birebana na diplomasi ibindi babirekeye abanyekongo nabo nubwo ndashinzwe kubagira inama kuko ntababikora politike abanyekongo n'abantu bazi politike cyane mwarabibonye muri aya matora ariko nkatwe abanyarwanda n'abakunda Kongo twese icyo njye nakwifuza ni uko Kongo igira amahoro bihereye ku mipaka yayo iriya bafite aho bagiye kwitaho ariko n'ubuyobozi bubahinduka icyifuzo cyanjye n'igitekerezo natanga ni uko nubwo Felix Tshisekedi nabo bafatanyije batsinze ariko njye nsanga nkeka ko adashobora kuyobora kiriya gihugu wenyine yitwaje gusa ngo yarapfuye amajwi yabonye nta nubwo ageze kuri 50%. abamushyigikiye ntabwo bari hose mu gihugu nkeka ko nko muri Ekwateri nubwo hari bategera Tundu ariko ntabwo ahari cyane hari ba Bemba naho agomba kwikondera akavuga ati reka dutangire ubutegetsi twishyire hamwe twubake demokarasi urwanimo wacu Kabila kuko nubwo Kabila yakoze amakosa menshi nuko adashaka ntabwo yari kubaka ubutegetsi yari afite ingufu zihagije wenda abanyamahanga baje kumutera ubwoba abanyamerika bazana batikaye hakurya abafaransa nabo barasakuza n'ababirigi n'abaki ariko yashoboraga kubikinga akazatira ku butegetsi cyangwa umuntu we akaba ari gutorwa nkeka ko ubwitonzi perezida Kabila yakoresheje abuganiriyeho na perezida mushya wavuga ngo perezida wa kane ariko mu gihe wa gatanu njye niko nabaze kuko habayeho Kasavubu abamuhutu abakabira pe na Kabila si Tshisekedi wa gatanu nibyo ni uwa gatanu yes bakamwumvisha ko bagomba gukorana na bariya bitatu batsinzwe hakaba mbese icyo mu gifaransa bita demokarasi consensuelle batsinzizwa mu butegetsi nanone bakurikije imigabane bashobora guhabwa ariko bakaba bari mu butegetsi nabo bigatuma batwika make noneho bagafatanya kurengera ubwisanzure bw'abanyekongo ubudahangarwa n'ubutamenwa n'imipaka y'igihugu cyabo umutungo w'igihugu cyabo bakabuza bagabitagura bakabikora kandi bose bavuga rumwe bari hamwe icyo gihe binemera ko demokarasi muri Kongo yasagamba ibihugu kandi bituranye na Kongo bikarushaho kwitinya kuko nabyo bizamo iyo babona mukora ibintu bidafashije bajya bakabatinyuka n'ikazi ikaba yajya igashaka kwita inzoga ibyo ngibyo ko bigomba kubyumva gushyira hamwe mu butegetsi gusa bakumvikana ko ishyaka ryo mu karere kamwe cyangwa ryo mu bwoko bumwe atari ishyaka rishobora guteza imbere Kongo agatangira byose bagatangira amashyaka ya politike bitabujije nanone demokarasi y'amatora akaba ariko bafite ukuntu bumvikana mu kanya bavugaga mu Burundi ukuntu babigenje arukangiye ukunze ngo bazakore arusha yasanga ari muri Kongo
ariko burya urugero rwiza umuntu ararwisunga akarwifashisha. Mu Burundi baravuze bati ku ntambara tumaze mu myaka kubera ubwicanyi bwayogoje igihugu cyacu, reka twemere ko abahutu n'abatutsi kuko nibo bakunda kurwana bagabane basangire bafatanye mu butegetsi. Byarabaye ibyo byanatumye muri 2015 jenoside zikatangana ubona gato n'ikuza na kudeta yasanzwe ikoresha u Burundi icyo cyatumye bidako kuko abahutu n'abatutsi mu Burundi bahagaze hamwe barwanya abashaka kuyagana. Nibuke mu nama nako mu nteko nshinga amategeko y'u Burundi bajyaga bakora ikintu ngenderaga cyiza bagafata ijambo. Uwa mbere agahaguruka akavuga kigeze umukuru, ariko ibyo ngibyo u Rwanda ruvuga ngo hazaba jenoside. Nta jenoside twigeze tubona mu gihugu cyacu, ntabwo baturuka kwikunda. Abahutu bagahaguruka nabo bakavuga bati turabahutu, ariko dukoze twese tuwuhuriyemo, ntawe uzaryamira undi. N'abantu bashaka kubaka babwizanya ukuri, ntihagire ugira ipfunwe ngo sinavuga ubwoko bwanjye, kandi aribwo buhora bubateranya, cyangwa se ko aribwo bamwe na bamwe bihisha inyuma kugira ngo bahemuke. Muri Kongo ubu ntabwo bivuga kuvuga iby'amoko yabo, niyo bakora kampani bavuga bati hano ni iwacu, afite buriya komite de soutien y'abanyakasayi, babivuga bakabyandika bavuga bati twe turi abaruba dufitiye ko iwacu atora. Ibyo ngibyo nta kibazo twari, ariko bakivuga ko igihugu atari icyabo bonyine. Icyo ni igitekerezo n'icyifuzo mfite, kandi nubwo wenda kubivuga kuri radiyo atari byo byangombwa, ariko niyo tuganira n'abanyekongo twe turabibabwira ko ni abavandimwe bacu. Ni abavandimwe bacu n'abadashyigikiye perezida mushya Tshisekedi, tugerageza kuganira nabo tukabumvika ko kurwanya uwatowe n'abaturage, haba hajemo kwiba bari cyangwa kutayiba, ibyo ari byo byose nta n'umwe, ntawe ukoza n'umwe Kabila yafunze muri ibi, kandi bigera mu Rwanda murabizi. Nabo turababwira tuti turabyumva ko hari abantu bashobora kugira ubwenge ko batatowe, ariko nitire mu gaciro murebe inyungu rusange z'abanyekongo, nk'uko natwe niyo byashoboka mu Rwanda perezida Kagame yemereye ahure nabo batavuga rumwe, ari abamurwanya bwa gisirikare. Kuko numvise nawe abyivugira kuri Noheli cyangwa ku Bunani avuga ngo hari abantu b'abanzi bo mu mashyaka ya n'aya ubu bashaka kuzana intambara mu gihugu. Bahure nabo baganire n'abasivili, aganire n'abakoze ibyaha, ndetse biba byanashobokaga rwose kuri njye ko nkomeye ku mahoro no ku bwiyunge. Nasaba perezida Kagame niko kanya mbonye aha ngaha, n'imfungwa ziri mu nyiro zose ashatse yazikura, agiye guta imyaka 25 jenoside yayo. Hari abakiriwe urubanza bemeranya ko bakoze jenoside, hari n'ababyemeye, kuko twese turabizi ko abicanyi bose bakakurikirana, cyane cyane abo muri FPR ntabwo bigeze bakurikirana. Muvandimwe rero perezida Kagame njye nasaba ko yabizi ko bitagucinika, wenda izongera ufate ijambo kuri televiziyo umbetere, ariko njye ndabikubwira babarira kugira ngo nawe uzababarira. Babarira abahanwe, babarira abagize ibyaha bikomeye, babarira abari mu nyungu, babarira impunzi urega ko uzishaka kongera gukora jenoside kandi atari byo, kugira ngo nawe n'umuryango wawe n'abawe igihe nikigera nawe uzababarirwe. Iri jambo ndarivuze nk'umuvandimwe wawe, uzabitekereza. Nusanga ari icyaha gikomeye nakoze nzabyemera, nzabihanirwa, ariko ntabwo nahanirwa n'uko nifuza amahoro n'umubano mwiza hagati y'Abanyarwanda, n'umubano mwiza hagati y'amoko abahutu n'abatutsi. Ivangura iryo ari ryo ryose rigomba guhagarara, nabyo tuzabikugezaho muri iyi minsi iri imbere, tukubwira ko ivangura ry'amoko ni kanseri
bizatuma haba n'izindi ntambara biturangazwe n'ibibera muri Kongo gusa ngo twibagirwe ibiri iwacu. Abatwumva kuri radiyo nsabye ko banyumva neza ntibakeke ko ndirimba indirimbo itanya, ahubwo ndaririmba indirimbo ihuza yanga akarengane yanga ivangura iryo ari ryo ryose. Mbere yo kuvuga Kongo, mbere yo kurira abanyekongo mu batoye batya cyangwa batya, tubanze twirebe tuvuge tuti ese twebwe amatora y'iwacu yagenze ati, ese twebwe perezida amatora koko niwe agomba gutorwa. Nita ko bavuze ko Diane Rwigara wari umwe mu biyamamaje ko bamureze ko yize amazina y'abamushyigikiye, ko bamureze byinshi bakamufunga we na mama we umwaka wose, none inkiko zikaba zaravuze ko yarekewe, ko yakundiye ubusa. Ese African Union Union Africaine izakora inama mu minsi iri imbere isaba perezida Kagame kongera kubara amajwi y'amatora. Leta bazasaba ko perezida Kagame yaba avuye ku butegetsi kugira ngo habe andi matora nk'uko bashatse kubisaba Kongo. Icyo ni ikibazo tugomba kwiga twese, ariko amagambo babwiye uyu munsi ni amagambo y'amahoro, yagiye yumva nabi, ni amagambo wandimo nk'umunyarwanda ukunda abanyarwanda bose abo mu moko yose nk'uko nanjye nyakomokamo, kandi umunyarwanda ukunda demokarasi kuko ni umwe mu ndangagaciro abazungu batuzaniye. Ibindi byose dushatse twabibona, ariko demokarasi irubaka ntisenye. Murakoze. Murakoze Ambasaderi Ndagijimana Jean Marie Vianney kuri izo nama usorejeho, usoje uvuga yuko Kongo ibyiza bakwicarana bakayobora igihugu bose ntawe heje undi, ko ariho bakirengera kurushaho bakarengera n'abanyekongo. Iyo ni inama nziza ndumva, kandi na bwana Tshisekedi Chilombo Felix Antoine aricyo cyemezo, ariyo ntumbero afite, kuko yabivuze mu gifaransa avuga ko afite la main tendue, ni ukuvuga ko ategereje afunguye amaboko ye, ibiganza bye kwakira uwo ari we wese kugira ngo humvikane uburyo bayoborana igihugu cye. Ndumva rero ariho aganisha, hari n'imiryango y'akarere hariya yabimusabye, yabimugiriyeho inama, none nawe niyo nama usorejeho. Iyo nama rero akaba ari nziza, ndetse niyo usorejeho ku gihugu cyacu ku Rwanda, ugira inama Perezida Kagame yuko yafata abanyarwanda bose kimwe, kandi cyane cyane akagira umuco wo kubabarira no koroherana. Izo nama zombi akaba arizo dusorejeho ikiganiro cyacu nyine cy'uyu munsi, cyabaye kirekire ariko cyabaye ingirakamaro, cyafashije abateze amatwi radiyo Urumuri kumva no gusobanukirwa kuri byinshi byo mu Rwanda no mu karere, cyane cyane ibijyanye n'amatora arangira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ndagushimira Ndagijimana Jean Marie Vianney rwose, kandi nizera ko ubwo radiyo Urumuri iza kugana n'ubundi kugira ngo dufashe kumva ibi na biriya bijyanye na diplomasi, ko uzitabira ubutumire. Urakoze cyane, kandi tukwifurije ibihe byiza iwanyu mu Bufaransa. Murakoze nawe cyane, kandi naje gushimira abumvaga radiyo Urumuri, turashimira n'abanyamakuru bakorera radiyo yacu kubera ubwitange rwose no kutizigama mwagaragaje kuba iyi radiyo yatangira akazi kayo. Murakoze. Namwe inshuti muteze amatwi radiyo Urumuri, nkaba mbashimiye kuba mwabanye natwe, kandi ngira ngo mbabwire yuko amakuru tutashoboye kubumvisha mu gihe cyayo, nyine kubera impamvu za gahunda zahindutse hakazamo ibiganiro bindi, ko ayo makuru tugiye kuyabagezaho. Nkaba mbabwira nti ntimujye kure, mu munota utarenze umunota umwe turaba tubagejeho ayo makuru. Mukomeze mugubwe neza n'ibiganiro bya radiyo Urumuri.
Thank you.